Mu kizamini cya provisoire, ibyapa barabibaza cyane kandi mu buryo butandukanye. Bashobora kukubaza umumaro w'ubwoko runaka bw'ibyapa, ibirango by'ubwoko runaka bw'ibyapa ndetse n'ubusobanuro bw'icyapa nyirizina. Kujya mu kizamini wize neza ibyapa bikongera amahirwe yo gutsinda ikizamini cyawe, kuko biragoye kubona ikizamini batabajijemo ibyapa. Muri iyi video tugiye kureba ibibazo 25 by'ibyapa bibazwa cyane. Nawe birashoboka ko nujya gukora ikizamini uzabazwa bimwe muri ibi bibazo by'ibyapa tugiye gukosora. Kanda kuri subscribe kugira ngo amasomo yacu dushyira kuri iyi channel yagufasha kujya gukora ikizamini ugatsinda ujye uyabonera ku gihe, ndetse uze kwibuka kutubwira muri comments amanota urabona kuri 25 muri ibi byapa tugiye gukosora. Buri kibazo urajya wiha inota 1 kugeza kuri 25, ubundi uze kutubwira muri comments amanota urabona kuri 25. Niba ushaka ko tugufatira code yo gukoreraho ikizamini icyo ari cyo cyose, cyangwa se ukaba wifuza ko tukwigisha amategeko y'umuhanda mu gihe gito uri mu rugo iwawe bidasabye ko uta akazi kawe ngo uze mu ishuri wige, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Ni kuri 0786105077. Ndetse kandi ku musozo w'iyi video kiba gikurikiyeho ni ukwisuzuma, wisomera, wihitiramo igisubizo cy'ukuri bimeze neza nk'ikizamini uzakora kuri polisi. Ni ukora ibibazo 20 mu minota 20, kandi koko n'ikizamini uzakora niko kizaba kimeze. Urajya kuri Google wandikemo umuhandawacu.com. Iyo ni sisiteme igufasha kwimenyereza uko ikizamini gikorwa kuri polisi. Reka dutangire n'icyapa cya mbere muri ibi byapa 25 biri kubazwa cyane muri iyi minsi. Ikibazo cya mbere kibaza ku byapa kiri kubazwa cyane ni iki ngiki. Iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. Ni icyapa gifite ishusho y'uruziga, kikagira umuzenguruko utukura, kikagira ubuso bw'umweru ndetse n'ikirango cy'umukara. Ese iki cyapa ukibonye imbere yawe cyaba kikubwiye iki? A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. B, akayira k'abanyamaguru. C, aho abanyamaguru bambukira. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyapa gisobanura iki? Ntihanyurwa n'abanyamaguru, iyo ni A. Akayira k'abanyamaguru, iyo ni B. Aho abanyamaguru bambukira, iyo ni C. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Kuri iki cyapa igisubizo nyacyo nta kindi ni A, ni ntihanyurwa n'abanyamaguru. Iki cyapa ni icyapa kibuza. Ibyapa byose bibuza bigira ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ibirango by'umukara. Biba bibuza ikintu cyerekanwa n'ikimenyetso kiri muri icyo cyapa. Niba ari icyapa kibuza hakaba harimo umunyamaguru, ubwo kirabuza abanyamaguru kuhanyura. Tugira ubwoko butanu bw'ibyapa: tugira ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa biburira ndetse n'ibyapa ndanga. Iki rero ni icyapa kibuza. Reka dukomeze n'icyapa cya kabiri. Iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. Ukibonye imbere yawe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kiba kikubwiye iki? A, hoteli. B, ibitaro. C, ahagenewe kugwa akajugujugu. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyapa gisobanura iki? Ni hoteli, iyo ni A. Ibitaro, iyo ni B. Ahagenewe kugwa akajugujugu, iyo ni C. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo nyacyo nta kindi ni B, ni ibitaro. Ni ukuvuga ngo ahantu hose ubonye iki cyapa kiba kikubwira ko wegereye ibitaro. Ntabwo bivuze hoteli, ntabwo bivuze ahagenewe kugwa akajugujugu, ahubwo igisubizo ni B, bivuze ko wegereye ibitaro. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu. Iki cyapa gisobanura, twitegereze neza icyo cyapa, gifite ishusho y'ingirwamwashi, kikagira ubuso bw'umuhondo. Iki cyapa gisobanura iki? A, uburenganzira bwo gutambuka mbere. B, uburenganzira bwo gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda akwegereye. C, ibyago imbere mu masangano y'umuhanda ukwegereye. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyapa gisobanura iki? Uburenganzira bwo gutambuka mbere, iyo ni A. Uburenganzira bwo gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda akwegereye, iyo ni B. Ibyago imbere mu masangano y'umuhanda ukwegereye, iyo ni C. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ku kibazo cya gatatu cy'icyapa, igisubizo nyacyo nta kindi ni A, ni uburenganzira bwo gutambuka mbere. Ni ukuvuga ngo twabonye ko tugira ibyapa by'ubwoko butanu. Ibyapa byo gutambuka mbere byo icyo bimaze ni uko bigena utambuka mbere, ahantu ibinyabiziga bihurira, ahantu imihanda ihurira. Iki cyapa rero kiguha uburenganzira bwo gutambuka mbere. Niba uri mu muhanda giteyeho, bivuze ko aho uri bunyure hose ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere y'ibindi binyabiziga aho byaba biturutse hose. Igisubizo nyacyo cyari A, ni uburenganzira bwo gutambuka mbere. Twakomeje n'ikibazo cya kane. Ibi ni ibyapa 25. bikunda kubazwa cyane mu bizamini bikorwa buri munsi. Ikibazo cya kane: iki cyapa gisobanura. Twitegereze neza icyo cyapa. Gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ibirango by'umukara. A, utubuye dutaruka mu muhanda. B, umuhanda urimo amazi. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanura iki? Utubuye dutaruka mu muhanda, iyo ni A. Umuhanda urimo amazi, iyo ni B. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo nyacyo. Ku kibazo cya kane, igisubizo nyacyo nta kindi ni A, ni utubuye dutaruka mu muhanda. Iki cyo noneho ni icyapa kiburira. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko imbere hari icyago, kugira ngo imigenzereze ye ize guhwana n'ububi bw'icyo cyago. Iki cyapa rero kirakubwira ko imbere aho uri kwerekeza hari utubuye turi mu muhanda dushobora kugenda dutaruka. Bityo rero gerageza imigenzereze yawe ize guhwana n'ububi bw'icyo cyago cy'utubuye turi mu muhanda. Iki ni icyapa kiburira. Bigira ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ibirango by'umukara. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu. Imbere yawe iki cyapa kikubwiye iki? Icyo cyapa kikubwiye iki? A, umuvuduko ntarengwa wemewe. B, iherezo ry'ibyo wabuzwaga. C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. D, birabujijwe kuhinjira. Iki cyapa gisobanura iki? Umuvuduko ntarengwa wemewe, iyo ni A. Iherezo ry'ibyo wabuzwaga, iyo ni B. Guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe, iyo ni C. D, birabujijwe kuhinjira. Igisubizo cy'ukuri ku kibazo cya gatanu nta kindi ni C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. Iki ni icyapa nacyo kibuza, kirabuza guhagarara umwanya munini no guhagarara umwanya muto. Ibyapa bibuza muri rusange bigira ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ibirango by'umukara. Ariko muri byo harimo ibitandukanye n'ibyo birango tumaze kuvuga. N'iki ngiki rero kiri mu bitandukanye n'ibindi, ariko nacyo ni icyapa kibuza. Kibuza guhagarara umwanya muto ndetse n'umwanya munini. Kubera ko kinyujijemo turiya turongo tubiri tunyujijemo agakubo, bivuze ko guhagarara umwanya muto no guhagarara umwanya munini bibujijwe. Ariko kinyujijwemo akarongo kamwe, biba bivuze ko guhagarara umwanya munini aribyo bibujijwe, wahagarara umwanya mutoya. Iki kirabuza byombi, guhagarara umwanya munini ndetse n'umwanya mutoya. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu. Iki cyapa gisobanura. Twitegereze neza icyo cyapa. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru. Iki cyapa gisobanura iki? A, ntihanyurwa mu byerekezo byombi. B, ntihanyurwa n'abandi uretse abahatuye. C, hanyurwa mu cyerekezo kimwe gusa. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanura iki? Ntihanyurwa mu byerekezo byombi, iyo ni A. Ntihanyurwa n'abandi uretse abahatuye, iyo ni B. Hanyurwa mu cyerekezo kimwe gusa, iyo ni C. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ku kibazo cya gatandatu, igisubizo nyacyo nta kindi ni A, ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Ni ukuvuga ngo iki cyapa cyo kirabuza kuhanyura mu byerekezo byombi, ari abagenda ndetse n'abaza ntago bemerewe kuhanyura mu byerekezo byombi, ntago mwemerewe kuhanyura. Igisubizo nyacyo cyari A. Nizere ko uri kugenda bikosora. Ibi ni ibibazo 25 by'ibyapa biri kubazwa cyane, biri kugaruka mu bizamini. Ku musozo w'iyi video uze kutubwira muri comments kuri 25 amanota uraba wabonye. Iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. Ukibonye imbere yawe mu nzira nyabagendwa, cyaba kikubwiye iki? A, hanyurwa mu cyerekezo kimwe. B, ntihanyurwa. C, umuhanda udakomeza. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanura iki? Hanyurwa mu cyerekezo kimwe, iyo ni A. Ntihanyurwa, iyo ni B. Umuhanda udakomeza, iyo ni C. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo nyacyo. Kuri iki kibazo cya karindwi, igisubizo nyacyo nta kindi ni D, ntihanyurwa. Iki ni icyapa kibuza, nacyo kirabuza kuhanyura, ariko iki cyo noneho nicyo twita sens unique. Gishyirwa ku muhanda ugendwaho mu cyerekezo kimwe. Noneho wowe uri guturuka mu cyerekezo kitemerewe kuhanyura, ni wowe ubona iki cyapa kikubwira ngo ntihanyurwa, ariko abandi baturuka mu cyerekezo kinyuranye n'icyo cyawe bo ntabwo baba bari kubona iki cyapa. Bo bemerewe kuhanyura, mu gihe wowe uri guturuka mu cyerekezo runaka utemerewe kuhanyura. Igisubizo nyacyo cyari B. Iki gitandukanye na kino cyo hejuru twabonye kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi, ari abagenda n'abaza ntabwo bemerewe kuhanyura, ariko iki cyo kireba wowe gusa, abandi ntabwo kibareba. Ntabwo bivuze ngo wowe n'abaturuka imbere ntabwo mwemerewe kuhanyura, oya, kirakubwira wowe ko hatanyurwa. Hano rero ushobora kwibeshya ugasubiza ngo hanyurwa mu cyerekezo kimwe. Oya, ntabwo ari byo. Wowe iyo ukibonye umenya ko hatanyurwa gusa, nta kindi umenya. Igisubizo nyacyo cyari B. Ikibazo cya munani: iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. Ukibonye imbere yawe cyaba kikubwiye iki? A, iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. B, birabujijwe kunyura mu muhanda w'ikindi cyerekezo. C, birabujijwe kunyuranaho. D, birabujijwe guhagarara ku iteme. Iki cyapa gisobanura iki? Iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi, iyo ni A. Birabujijwe kunyura mu muhanda w'ikindi cyerekezo, iyo ni B. Birabujijwe kunyuranaho, iyo ni C. D, birabujijwe guhagarara ku iteme. Kuri iki kibazo cya munani, igisubizo nyacyo nta kindi ni A, ni iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Iki cyapa ubundi kitanyujijwemo uriya murongo kiba kivuze umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Iyo ukibonye ahantu, uba wari uri kugendera mu muhanda ufite ibisate bikeya cyangwa se ibice bikeya, noneho ukaba winjiye mu muhanda ufite ibisate byinshi. Mu gihe kiriya cyapa noneho kinyujwemo akarongo, biba bivuze ko wa muhanda ufite ibice byinshi cyangwa ibisate byinshi urangiye. Ni iherezo ry'uwo muhanda urombereje ufite ibice byinshi. Igisubizo nyacyo cyari A. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda. Iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho ya mpande 3, kikagira umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ikirango cy'umukara. Iyo tuvuze umuzenguruko, ni ririya bara rizengurutse icyapa, ubwo ni umuzenguruko utukura. Twavuga ubuso, ni mo hagati mu cyapa, turi kubona ko harimo ibara ry'umweru. Twavuga ikirango, ni biriya bimenyetso birimo hagati, turi kubona ko harimo abantu, bivuze ko ibirango ari umukara. N'ayo mabara ubwayo bashobora kuyakubaza. Bashobora kubaza ngo ibyapa biburira birangwa n'iki? Birangwa n'ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru ndetse n'ibirango by'umukara. Ese iki cyapa gisobanura iki? A, abana. B, inzira y'abanyamaguru, itegure guhagarara. C, ikibuga cy'imikino cy'abana. D, ikibuga cy'imyidagaduro. Urabona iki cyapa gisobanura iki? Igisubizo nyacyo hano nta kindi ni A, ni abana. Iki ni icyapa kikuburira ko wegereye ahantu abana bashobora kwambuka umuhanda bitunguranye. Igisubizo nyacyo cyari A, ni abana. Twakomeje n'ikibazo cya 10. Nkwibutsa ko mu gihe ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda uri mu rugo iwawe, bidasabye ko uza mu ishuri wige, uratwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Ni kuri 0786105077. Dushobora kwigishiriza online, dushobora gusanga mu rugo tukakwigisha mu buryo ubwo aribwo bwose. Watwandikira cyangwa se ukaduhamagara, ubundi tukabigufashamo, ukajya gukora ikizamini nawe ugatsinda. Nawe ukeneye ko tugufatira kode, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri iyo nimero, wanayisoma kuri screen yawe mu nguni y'ibumoso. Ikibazo cya 10: iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. Nacyo gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. A, umuhanda utaringaniye iburyo. B, akamanuko gashobora gutera ibyago. C, ahantu umuhanda umeze nabi. D, guhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe. Iki cyapa gisobanura iki? Ni umuhanda utaringaniye iburyo, iyo ni A. Akamanuko gashobora gutera ibyago, iyo ni B. Ahantu umuhanda umeze nabi, iyo ni C. D, uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe. Igisubizo nyacyo nta kindi ni B, ni akamanuko gashobora gutera ibyago. Iki ni icyapa kikuburira ko wegereye ahantu hamanuka ku kigero cy'10%. Kirakubwira ko ugeze ahantu hamanuka ku kigero cy'10%. Twakomeje n'ikindi cyapa cya 11. Iki cyapa gisobanura iki? A, akazamuko gashinze cyane. B, umuhanda utaringaniye ibumoso. C, ahantu umuhanda umeze nabi. D, ahegereye utununga. Iki cyapa gisobanura iki? Ni akazamuko gashinze cyane, iyo ni A. Umuhanda utaringaniye ibumoso, iyo ni B. Ahantu umuhanda umeze nabi, iyo ni C. D, ahegereye utununga. Kuri iki kibazo cya 11, igisubizo nyacyo ni A, ni akazamuko gashinze cyane. Iki ni icyapa noneho cy'ikinyuranyo cya kera tumaze kubona haruguru. Icyo haruguru cyavugaga akamanuko gashobora gutera ibyago, mu gihe iki ngiki cyo kivuga akazamuko. Itandukaniro ririmo ni aho bicuramiye. Iki ngiki turi kubona ko gicuramiye mu nguni y'ibumoso, bivuze ko harazamuka. N'iki cyo hejuru twabonaga ko gicuramiye mu nguni y'iburyo, bivuze ko hamanuka. Nibona bicuramiye mu nguni y'iburyo, uzamenye ko bari kukubwira akamanuko gashobora gutera ibyago. Nubona gicuramiye. Nubona gicuramiye ibumoso, umenye ko bari kukubwira akazamuko gashinze cyane. Twakomeje n'ikibazo cya 12. Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa ukibonye imbere yawe cyaba kikubwiye iki? A. Inkomane banyuramo bazengurutse. B. Biremewe guhindukira. C. Inzira y'icyerekezo kimwe. D. Birabujijwe guhindukira. Iki cyapa gisobanura iki? Ni inkomane banyuramo bazengurutse, iyo ni A. Biremewe guhindukira, iyo ni B. Inzira y'icyerekezo kimwe imbere, iyo ni C. D. Birabujijwe guhindukira. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo cy'ukuri. Igisubizo cy'ukuri hano kuri iki kibazo cya 12 nta kindi, ni A. Ni inkomane banyuramo bazengurutse. Ahantu hose ubonye iki cyapa kikubwira ko wegereye muri rond-point cyangwa se mu nkomane banyuramo bazengurutse. Ni ukuvuga ngo kiba kigutegeka. Iki nicyo ni icyapa gitegeka. Ibyapa bitegeka byo bigira ishusho y'uruziga, bikagira ubuso bw'ubururu ndetse n'ibirango by'umweru. Mu gihe ubonye iki cyapa gifite ishusho imeze gutya, kirakubwira ngo ugiye kugera mu nkomane. Mu nkomane ni aho imihanda ihurira, ariko ugomba kuhanyura uzengurutse. Muri make ni muri rond-point, wegereye rond-point, kiragutegeka kunyura muri rond-point, aho ugomba kuyinjiriramo iburyo kandi ukabanza ukareka ibinyabiziga byagezemo bikabanza bikavamo. Twakomeje n'ikibazo cya 13. Iki cyapa gisobanura iki? Ishusho ni uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. A. Komeza imbere gusa. B. Aho banyura. B. Aho kunyuranaho imbere. C. Aho guhagarara umwanya munini. D. Inzira y'icyerekezo kimwe. Iki cyapa gisobanura iki? Komeza imbere gusa, iyo ni A. Aho kunyuranaho imbere, iyo ni B. Guhagarara umwanya munini, iyo ni C. Aho guhagarara umwanya munini, iyo ni C. Inzira y'icyerekezo kimwe, iyo ni D. Igisubizo nyacyo ni A, ni komeza imbere gusa. Iki twabonye ko nacyo ari mu byapa bitegeka, kiragutegeka gukomeza imbere gusa. Niba ukibonye ntabwo wemerewe gukata mu mpande, oya, kiragutegeka gukomeza imbere gusa. Igisubizo cyari A. Twakomeje n'ikibazo cya 14. Nizere ko uri kugenda wikosora. Niba utarakanda kuri subscribe, yikandeho. Hano dushyiraho amasomo yagufasha kujya ukora ikizamini ugatsinda, dushyiraho ibizamini byagufasha kwitegura uko ikizamini gikorwa no kureba neza niba ibibazo uri kwiga n'amasomo yawe uri kwiga ariyo kuko abazwa. Kanda kuri subscribe udushyigikire, ndetse ibyo byose uzajya ubibona bidasabye ko ushakisha. Ikibazo cya 14. Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa ukibonye imbere yawe cyaba kikubwiye iki? A. Iherezo ry'umuhanda w'ibyerekezo bibiri. B. Iteme rinini kandi rirerire. C. Ifungana ry'umuhanda. D. Iherezo ry'iteme rifunganye. Iki cyapa gisobanura iki? Iherezo ry'umuhanda w'ibyerekezo bibiri, iyo ni A. Iteme rinini kandi rirerire, iyo ni B. Ifungana ry'umuhanda, iyo ni C. D. Iherezo ry'iteme rifunganye. Kuri iki kibazo cya 14, igisubizo nyacyo nta kindi, ni C, ni ifungana ry'umuhanda. Iki ni icyapa nacyo kiburira, kirakuburira ko umuhanda uri kugendamo imbere uragera imbere ukaba mutoya, ugafungana. Ubirebera kuri iki kimenyetso, turi kubona ko hasi umuhanda wari mugari, ugeze imbere turiya turongo twombi turegerana, bivuze ko umuhanda nugera imbere uri bwegerane, urafungana. Igisubizo cyari C. Ikibazo cya 15. Iki cyapa gisobanura iki? A. Inzira y'abanyeshuri. B. Abanyamaguru ntibemerewe. C. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga. D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Iki cyapa gisobanura iki? Inzira y'abanyeshuri, iyo ni A. Abanyamaguru ntibemerewe, iyo ni B. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga, iyo ni C. D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Ku kibazo cya 15, igisubizo nyacyo nta kindi, ni D, hegereye aho abanyamaguru bambukira. Twitegereje muri iki cyapa, nacyo ni icyapa kiburira. Turi kubona ko harimo utuntu tw'uturongo twa tundi abanyamaguru bambukiraho, tutwita zebra crossing, bivuze ko wegereye ahantu hari zebra crossing. Niba uhegereye rero, ugabanya umuvuduko witegura guhagarara, kuko birashoboka ko umunyamaguru yaba ari kwambuka cyangwa se haba hari abategereje kwambuka. Igisubizo nyacyo nta kindi, ni uko wegereye aho abanyamaguru bambukira. Ikibazo cya 16. Nkwibutsa ko hari urubuga rugufasha kwimenyereza uko ikizamini gikorwa. Ni ibibazo 20 mu minota 20, ni nabyo uzakora ku kizamini cyawe. Uzakora ibibazo 20, ubikore mu minota 20, wisomera ntawe ugusomera, wihitiramo igisubizo cy'ukuri. Ni byiza ko rero ubanza kubyitoza mbere y'uko ujya mu kizamini cyawe. Urajya kuri Google wandikemo umuhandawacu.com. Iyo ni sisiteme igufasha kwimenyereza uko ikizamini gikorwa. Ikibazo cya 16: wakora iki ubonye iki cyapa? Ubonye icyo cyapa, n'icyo ugomba gukora? A. Guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. B. Guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. C. Guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka. D. Guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Wakora iki ubonye iki cyapa? Guhagarara gusa igihe ikinyabiziga kikwegereye, iyo ni A. Guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona, iyo ni B. Guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, iyo ni C. D. Guhagarara gusa niba ikimenyetso cyaka ari umutuku. Ku kibazo cya 16, igisubizo nyacyo nta kindi, ni B. Ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ubonye iki cyapa, ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Iki nacyo ni kimwe mu byapa byo gutambuka mbere, kiba kiri mu nkomane. Mu nkomane ni aho imihanda ihurira. Iyo rero ukibonye ku muhanda urimo wowe, ugomba guhagarara, ukitegereza mu muhanda ugiye kwerekezamo, ukabanza ukareba ko nta nkomyi irimo, kandi ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Igisubizo nyacyo ni B, ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Twakomeje n'ikibazo cya 17. Iki cyapa gisobanura iki? Twitegereze neza icyo cyapa. A. Uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome. B. Umuhanda wangijwe n'isuri. C. Hanyurwa n'imodoka gusa. D. Umuhanda unyerera. Iki cyapa gisobanura iki? Uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome, iyo ni A. Umuhanda wangijwe n'isuri, iyo ni B. Hanyurwa n'imodoka gusa, iyo ni C. D. Umuhanda unyerera. Urabona igisubizo nyacyo ari ikihe? Kuri iki kibazo, igisubizo nyacyo ni A, ni uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome. Icyo twita icyome ni ubwato bunini, bwa bwato bushobora kuba bwatwara ibintu binini cyane, nibwo twita icyome. Ku mwaro ni ahantu amazi ahurira n'ubutaka, aho twita kuri beach. Ku mwaro ni ahantu amazi ahurira n'ubutaka. Noneho ku nkombe nabyo ni bimwe, ni ahantu amazi ahurira n'ubutaka. Muri make, iyo ubonye iki cyapa, kikubwira ko wegereye amazi, wegereye ahantu hari amazi. Ni uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa se ahegereye ubwato. Igisubizo nyacyo cyari A. Twakomeje n'ikibazo cya 18. Nizere kuri kugenda bikosora. Ibi ni ibyapa 25 bikunda kugaruka mu bizamini. Bimwe muri ibi ngibi nta kabuza bizaza mu kizamini nawe uzakora. Wowe icyo ugomba gukora ni ukubikosora kugeza ku musozo, ubundi ukatubwira kuri 25 amanota uri bubone. Iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho y'uruziga, kikagira umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. A. Hanyurwa na velomoteri gusa. B. Nta modoka. C. Hanyurwa n'imodoka gusa. D. Ntihanyurwa n'amapikipiki. Iki cyapa gisobanura iki? Hanyurwa na velomoteri gusa, iyo ni A. Nta modoka, iyo ni B. Hanyurwa n'imodoka gusa, iyo ni C. D. Ntihanyurwa n'amapikipiki. Igisubizo nyacyo kuri iki kibazo cya 18 nta kindi, ni D, ntihanyurwa n'amapikipiki. Ni ukuvuga ngo ahantu hose ubonye iki cyapa, twabonye ko ibyapa bibuza biba bibuza ikintu cyerekanwa n'ikimenyetso kiri muri icyo cyapa. Muri iki cyapa rero harimo ipikipiki, bivuze ko amapikipiki atemerewe kuhanyura. Icyapa cyose uzabona giteye nk'iki ngiki, kikaba kirimo ikintu runaka, ujye umenya ko icyo kintu kitemerewe kuhanyura. Niba harimo umunyamaguru, ntago hanyurwa n'abanyamaguru. Niba harimo utwaye igare, ntago hanyurwa n'ibinyamitende. Niba harimo imodoka, ntago hanyurwa n'imodoka. Muri make, icyapa kibuza ikintu cyerekanwa n'ikimenyetso kiri muri icyo cyapa. Twakomeje n'ikibazo cya 19. Iki cyapa gisobanura iki? A. Uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Nta kinyabiziga kigendeshwa na moteri. C. Ibyerekezo bibiri by'umuhanda. D. Birabujijwe kunyuranaho. Iki cyapa gisobanura iki? Uburenganzira bwo gutambuka mbere, iyo ni A. Nta kinyabiziga kigendeshwa na moteri, iyo ni B. Ibyerekezo bibiri by'umuhanda, iyo ni C. D. Birabujijwe kunyuranaho. Iki cyapa gisobanura iki? Igisubizo nyacyo ni A, birabujijwe kunyuranaho. Ni ukuvuga ngo Igisubizo nyacyo ni D, birabujijwe kunyuranaho. Iki ni icyapa kibuza nacyo. Turabona ko biriya binyabiziga kimwe kiri kunyura ku kindi, ubwo birabujijwe kunyuranaho. Mu gihe ukibonye, ntabwo wanyura kuri mugenzi wawe. Mugenzi wawe akuri imbere, umuri inyuma, ntabwo ushobora kumunyuraho. Kunyuranaho bibera ibumoso, uretse no kunyuranaho bibera ibumoso, naho kubisika nabyo bibera iburyo. Kiriya cyapa kiratwereka ko ibinyabiziga biri kunyuranaho ibumoso, bityo ntago byemewe. Igisubizo nyacyo cyari D. Twakomeje n'ikibazo cya 20. Iki cyapa gisobanura iki? Nacyo gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. A, ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. B, ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C, cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa gisobanura iki? Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo, iyo ni A. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe, iyo ni B. C, cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri iki kibazo cya 20, urabona igisubizo nyacyo ari ikihe? Igisubizo nyacyo hano nta kindi, ni A, ukugendera umuhanda ubisikanirwamo. Ni ukuvuga ngo iki cyapa kirakuburira ko ugiye kugera mu muhanda ubisikanirwamo. Gishyirwa ahantu wari uri kugendera umuhanda ugendwamo mu cyerekezo kimwe, noneho ugiye kugera mu muhanda ubisikanirwamo, ugendamo abagenda ndetse n'abaza. Igisubizo nyacyo hano cyari A, kugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Ikibazo cya 21. Utarakanda kuri subscribe, yikandeho udushyigikire. Iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho y'uruziga, kikagira ubuso bw'ubururu ndetse n'ikirango cy'umweru. Iki cyapa gisobanura iki? A, ahatangirwa serivisi ni muri metero 30. B, umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. D, aho ibinyabiziga bihagarara ni imbere mu birometero 30. Iki cyapa gisobanura iki? Ahatangirwa serivisi ni muri metero 30, iyo ni A. B, umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. D, aho ibinyabiziga bihagarara ni imbere mu birometero 30. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo nyacyo. Kuri iki kibazo cya 21, igisubizo nyacyo ni C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30 mu isaha. Iki ni icyapa gitegeka. Twabonye ko ibyapa bitegeka bigira ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu ndetse n'ibirango by'umweru. Ibyo byapa bitegeka ikintu cyerekanwa n'ikimenyetso kiri muri icyo cyapa. Niba handitseho 30, bivuze ko utegetswe kugendera hejuru ya kilometero 30. Muri make, umuvuduko muke, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni kilometero 30. Ugomba kugendera hejuru ya kilometero 30. Igisubizo nyacyo cyari C. Twakomeje n'ikibazo cya 22. Iki cyapa gisobanura iki? A, umuvuduko ntarengwa ni kilometero 30 mu isaha. B, iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. C, iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe. D, umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Iki cyapa noneho gisobanura iki? Umuvuduko ntarengwa ni kilometero 30 mu isaha, iyo ni A. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe, iyo ni B. Iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe, iyo ni C. D, umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Kuri iki kibazo, igisubizo nyacyo ni B, ni iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa wari utegetswe. Ni ukuvuga ngo dufite ibisubizo bibiri hano bijya gusa. Dufite B ivuga iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa wari utegetswe, tukanagira C ivuga iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe. Ikintu bitandukaniraho ni ririya jambo "ntarengwa". Ni ukuvuga ngo kiriya cyapa haruguru twabonye ko ari umuvuduko muto ntarengwa utegetswe wa kilometero 30 mu isaha. Umuvuduko muto ntarengwa utegetswe wa kilometero 30 mu isaha bivuze ko kigutegeka kugendera hejuru ya kilometero 30. Iyo banyujemo akarongo rero, baba bavuze iherezo rya wa muvuduko muke ntarengwa wari utegetswe. Ubwo igisubizo nyacyo ni B. Hagomba kuzamo iriya jambo kari umuvuduko muke ntarengwa, umuvuduko muke utagomba kurengwa. Igisubizo nyacyo cyari B. Twakomeje n'ikibazo cya 23. Ibi ni ibyapa 25 biri kubazwa cyane. Iki cyapa gisobanura iki? A, ahegereye umuhanda unyerera. B, imbere ipine ryapfumutse. C, ahegereye icyago kidasobanuwe ukundi. D, imbere hari ahatangirwa serivisi. Iki cyapa gisobanura iki? Ahegereye umuhanda unyerera, iyo ni A. Imbere ipine ryapfumutse, iyo ni B. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi, iyo ni C. D, imbere hari ahatangirwa serivisi. Kuri iki kibazo, igisubizo nyacyo nta kindi ni C, ni ahegereye icyago kidasobanuwe ukundi. Iki ni icyapa kiburira icyago kidasobanuwe ukundi. Iki cyapa ugomba kuba ugifite mu gihe ikinyabiziga cyawe kigize ikibazo, ukagitera mu ntera ya metero 25 uvuye aho ikinyabiziga cyawe cyahagaze. Ni ukuvuga ngo iyo ikinyabiziga kigize ikibazo kidafite ubundi buryo cyasobanurwamo, ukaba ufite iki cyapa, ugomba kugitera mu ntera ya metero 25 uvuye aho ikinyabiziga cyawe cyahagaze, ubundi ugacanira rimwe amatara yose ndangacyerekezo y'ikinyabiziga, ariyo twita ibinyoteri. Iki cyapa rero kivuga ahegereye icyago kitasobanuye ukundi, kitasobanuwe ukundi. Twakomeje n'ikibazo cya 24. Iki cyapa gisobanura iki? A, imbere hari umuyobozi w'amatungo. B, imbere hari inzira ya gari ya moshi. C, ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. D, inkomane ibambiye. Iki cyapa gisobanura iki? Imbere hari umuyobozi w'amatungo, iyo ni A. Imbere hari inzira ya gari ya moshi, iyo ni B. Ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye, iyo ni C. D, inkomane ibambiye. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo nyacyo. Kuri iki kibazo, igisubizo nyacyo nta kindi ni C, ni ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. Ibi bisobanuye iki? Iki ni icyapa kikuburira, kirakuburira ko wegereye ahantu inzira nyabagendwa ihurira n'inzira ya gari ya moshi, ariko ntabwo hazitiye, nta ruzitiro ruri hagati y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi. Birahura, wegereye aho bihurira, aho iyo mihanda ibiri ihurira, ariko ntago hazitiye. Ni ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye, hatazitiye. Igisubizo cyari C. Reka tujye ku kibazo cya nyuma. Nizere ko uri kugenda yikosora, ndetse kandi niba utarakanda kuri subscribe, yikandeho udushyigikire. Nkwibutsa ko icyaba gikurikiyeho nusoza ibibazo ari ukwisuzuma uko ikizamini gikorwa. Ibibazo 20 mu minota 20. Ikizamini ukora kiba ari ibibazo 20 kandi ugikora mu minota 20. Ni byiza ko ubanza kwisuzuma uko bikorwa. Urajya kuri Google wandikemo umuhandawacu.com. Iyo ni sisiteme igufasha kwimenyereza uko ibizamini bikorwa. Ikibazo cya 25. Iki cyapa gisobanura iki? Ni icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, kikagira umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. A, ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. B, inzira ibambiye imbere. C, inzira itabambiye itanafunze. D, hari ikiraro cy'amatungo. Iki cyapa gisobanura iki? Ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye, iyo ni A. Inzira ibambiye imbere, iyo ni B. Inzira itabambiye itanafunze, iyo ni C. D, hari ikiraro cy'amatungo. Nizere ko wasoje guhitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo. Kuri iki kibazo cya 25, igisubizo nyacyo ni A. Iki cyapa kivuga ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Iki ni ikinyuranyo cya kiriya cyapa tubonye haruguru. Iki ngiki cyo kiravuga ko ari ahantu hegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi noneho ibambiye. Ni ahantu inzira nyabagendwa ihurira n'inzira ya gari ya moshi hazitiye, habambiye. Igisubizo nyacyo cyari A. Ese ubonye amanota angahe kuri 25? Tubwire muri comments amanota ubonye kuri 25. Bimwe muri ibi byapa birashoboka cyane ko bizaza mu kizamini uzakora. Niba utabonye hejuru y'amanota 20, byaba byiza usubiyemo ibi bibazo 25, noneho uhita ujya kuri Google wisuzume. Urandikamo umuhandawacu.com, ukore ikizamini kimeze nk'uko ikizamini uzakora kuri polisi kizaba kimeze. Ukeneye ko tukwigisha amategeko y'umuhanda mu gihe gito, cyangwa se ukaba ushaka ko tugufatira kode nawe ukajya gukora ikizamini ugatsinda, twandikire cyangwa se uduhamagare. Ni kuri 0786105077. Abafite ibizamini vuba aha ngaha tubifurije amahirwe masa. Imana ibarinde. Aho ubutaha.